turabakiriye n'ubundi turabasuhuje mwese aho muherereye mu izina rya Kristo Yesu umucunguzi w'ubugingo bwacu. Nk'uko bisanzwe ni Francois Official, twongeye kubasuhuza. Dusuhuje inshuti zacu ziri mu Rwanda, ziri mu Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya, DRC, muri Afurika hose. Abadukunda uko mukomeza kugenda mudukurikira mwumva ibiganiro byacu, abari hirya ya Afurika turabasuhuje, abari mu gitondo ku masaha y'amanywa, abo mu burasirazuba bw'isi turabasuhuje, muri Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, za Brazil, za Canada n'ahandi. Mwese tubahaye yambu kabisa. Turabakiriye kuri uru rubuga n'urwanyu. Francois Official ni yanyu, ni mwebwe ibereyeho. Rero twongeye kugaruka muri uyu mugoroba. Mwakwibaza ngo mbazaniye iki muri uyu mugoroba? Ndagira ngo tuganire ikiganiro cyo ku makorari. Ngende umuririmbyi, ndirimba muri korari. Mu kiganiro gishize nababwiye ko nabaye muri groupe zitandukanye mu itorero basengeramo. Si ibyo gusa, nabaye no mu makorari, korari y'urubyiruko, korari nkuru, ku rusengero rumwe nasengeragaho mbere ntari nimuka, ndetse naho ngereye aho nimukiye nabwo nabaye muri korari. Ntabwo ari henshi nagiye kuko navuye mu cyaro nza mu mujyi wa Kigali, nsengera ku rusengero rwa ADEPR Kavumu, ni hano hafi i Kanombe, hafi naho bita kwa Haji. Mba muri korari yaho yitwa Ijwi ry'Impanda, ariko kuva aho navuye kugera aho ndi nakomeje kuririmba mu makorari. Hari ikintu rero kibamo mu makorari, amakosa amakorari akora, ngira ngo tuganireho. Ntabwo mbivugiye aho mba, ahubwo mbivuze muri rusange ngo mwumve amakosa aba mu makorari. Ayo makosa ni ayahe? Ese yakirindwa gute? Mu by'ukuri iyo turirimba ubona turirimba nk'abajya mu ijuru, kuko tuhimba indirimbo z'umwuka zibwira abantu kujya mu ijuru, zibahembura imitima. Ariko muri uko kuziririmba, mbere y'uko ziririmbwa, mu kuzikora no kuzirepeta, ndashaka kuvuga amakosa dukora nk'abaririmbyi. Amakorari menshi arabikora. Ndashaka kuvuga amakimbirane ave mu makorari. Nicyo kintu nshaka ko tuganira namwe muri uyu mugoroba, amakimbirane. Turibaza ngo mbese amakimbirane azanwa n'iki mu makorari? Mu by'ukuri nababwiye uko aho nagiye nyura no ku mashuri. Nagiye ndirimba, abo twabanye barabizi, muri secondaire nagiye ndirimba mu magrupe y'abanyeshuri, kuri paruwase, ku mudugudu, mu makorari makuru hose niko nagiye ndirimba. Rero ikintu kibamo cyitwa amakimbirane, ugasanga abantu bageze aho barwana, umuririmbyi agakubita undi bari muri repetition, cyangwa se bari kuririmba, cyangwa se bakarwanira mu nzira, cyangwa se bagatukana, bakandagazanya. Buriya abaririmbyi nibo ba mbere bazi kubara inkuru, kandi bakabara inkuru za bagenzi babo. Mu by'ukuri iyo turirimba koko nk'uko mbivuze, ushobora kugira ngo turajya mu ijuru, ariko si mu by'ukuri. Ntabwo ijuru turirimba, iyo ugiye kureba uko turikorera muri ayo makorari, ntabwo ari byo. Hano rero nateguye ikiganiro, ndibaza nti ese mu by'ukuri amakorari yo mu nsengero akorera Imana?
ikindi nkibaza nti kuki abayagize bakunda kujyana amakimbirane, yaba amakimbirane ashingiye ku makosa yo mu murimo w'uburirimbyi, yaba n'amakimbirane yo mu buzima busanzwe. Niwumva ibi uri muri korari ntabwo uzongera gukora aya makosa. Niba koko wumva ko uri gukorera Imana yo mu ijuru izakujyana mu ijuru, ukumva ko ukijijwe, ntabwo uzongera gukora aya makosa. Rero ikibazo cya mbere, koko amakorari akorera Imana? Ngiye ku bwanjye navuga ngo yego. Impamvu mvuga yego ni iyihe? Nuko ziriya ndirimbo turirimba tuba twatayeho umwanya duhimba, ziragenda zigafasha imitima y'abantu. Umuntu warura ahantu yandavurika mu byaha akaba yavamo, Yesu akamurokora akamukiza, zivuye muri za ndirimbo turirimba. Abaririmbyi ni ababwirizabutumwa bakomeye cyane, kuko ubutumwa bwabo bugera kure. Mujya mubona abantu mu tubari bari kuririmba indirimbo z'Imana bakaziceza, burya ntabwo birangira hahandi. Hari igihe umuntu asinda, ariko muri kwa gusinda akagera aho ngaho kumva ibyo akora neza yuko bitanezeza umwami, hanyuma akamwifuza mu mutima. Yamara kumwifuza, Yesu nawe akaza akamusura, yamara kumusura akamutabara, akamukiza, akamuha agakiza. Amaze kwemera ibyaha bye no kubyihana no kwemera kumwizera, akabatizwa nk'ikimenyetso cyo gupfana na Kristo, akazukana nawe. Hanyuma umuntu akajyandana n'abandi mu rugendo rujya mu ijuru. Rero amakorari aririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Tuba dufite indirimbo zihimbaza Imana, zihereza icyubahiro, ziyisingiza, zigaragaza ineza yayo y'imirimo itangaje Imana yadukoreye, n'ibindi n'ibindi. Iyo usomye muri Zaburi y'150 umurongo wa 6, usanga hatubwira ngo ibiriho byose bihimbaze Uwiteka. Wasoma mu gitabo cya kabiri cy'ingoma, cyangwa se ibyo ku ngoma, ibice 5 umurongo wa 13, haravuga ngo himbaza Uwiteka mu bihimbano n'amashimwe, uvuga uti ni mwiza, ni mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Mu buryo bwiza rero, korali ni igikoresho cyo kuyobora abantu mu mwuka. Korali ni igikoresho cyo kuyobora abantu mu mwuka, ifasha abantu kuza ku Mana, bakayoboka Imana, bakaba hafi yayo, kandi nayo mu mugambi wayo wo kubarokora ikabarokora, ikabagirira neza. Mu ndirimbo itorero ryubakikamo. Nituvuga itorero ntiwumve urusengero, wumve denomination, kuko denomination ni umuryango, ariko itorero riri mu ibanga rya Kristo. Niko yavuze, ni umubiri wa Kristo, ni abantu yabyaye, ababyara kubw'amaraso ye yamennye i Golgotha. Rero abo ngabo mu ndirimbo abaririmbyi baririmba, abo barakizwa. Wakwibaza none, ariko se kuki hakunda kubamo amatiku? Kuki mu makorari habamo amakimbirane? Nk'uko nabivuze, abantu bakarwana, abantu bagatongana, abantu bagashyamirana, bituruka kuki? Dore ibisubizo by'aho ibyo bintu bituruka. Icya mbere, kudahana bikwiye abantu bose. Icya kabiri, kudahana mu rukundo. Ayo ni amakosa akomeye. Iyo hari amakosa bisaba genda. Iyo hari amakosa
yakozwe bisaba ngo ayo makosa akosorwe mu rukundo, abantu uwayakoze agirwa inama, aganirizwe, yerekwe ko ibyo yakoze bitari byiza. Ariko iyo ugiye guhana, ugahana nabi, ugacyaha nabi, ugacyahana umujinya, uburakari, aho kugira ngo bya bintu ukoze bifashe ubikoreye, uri kumukura mu mwuka wa wundi umwegereza Imana, ahubwo uri kumuzana mu mwuka wa Satani. Icya kabiri, gukora umurimo w'Imana ariko nta busabane n'Imana ufite. Abaririmbyi benshi bakora umurimo w'Imana ariko bakawukora nta busabane bafitanye n'Imana. Hari abakorera Imana mu bikorwa nko kuririmba ariko batayikorera mu mitima yabo. Ibi bibyara umwuka wo kutumvikana kuko nta mutima w'isanamitima n'urukundo uba uyobora abo bantu. Ngira ngo ibyo murabyumva, ntagitinze n'ibyo ngibyo. Icya gatatu, kwishyira hejuru. Mwese nimunkubite, ntagire uwuntera amabuye. Turabizi twese abaririmbye twishyira hejuru, ndetse mujye mureba ku cyumweru uko muba mwishyize hejuru mukijyana mu myuka, nanjye ndimo tukijyana mu myuka, tukajya kuririmba mbese twerekana yuko ijuru ryamanutse ryatwegereye, ariko tukishyira hejuru. Bamwe muri twe ntitwumva, ntitubwirwa. Ari byo maze iminsi mbona biri mu ngero zo kwishyira hejuru, abantu bigaragaza bakajya imbere ngo berekane ko bazi kuririmba, ari abahanga, bakaza hariya bagahogoza rwose pe, kugira ngo abantu babemere, mbese babone yuko ari abantu bakomeye cyane mu by'umwuka. Nabonye abantu mu nsengero bazana udutambaro, umuntu akajya hariya akajya gutera indirimbo n'agatambaro akazunguza, niba kamuha imbaraga ntabwo mbizi. Ayo ni amakosa nabonye mu makorari, ariko mu by'ukuri nubwo mbivuze nseka, ariko ni amakosa akwiriye gukosoka, ntabwo ari amakosa akwiriye kugumaho. Ikosa ryo kwishyira hejuru ngo wigaragaze, icyo gihe abantu ni wowe bareba, ntabwo bumva ibyo uri kuririmba bihimbaza Imana, ahubwo baba bari kureba ibyo urimo wikora. Iyo ubikora gutyo rero twicishe bugufi. Ibi rero akenshi bitera amakimbirane mu makorari, kuko bafata umwanya wo kubivugaho kuwo byabayeho. Icya kane, hari ugushaka inyungu z'umubiri. Amakorari menshi mu Rwanda ndetse no ku isi araririmba ashaka inyungu z'umubiri. Inyungu ziri mu mubiri harimo iki? Harimo amafaranga. Turaririmba dushaka gushyira kuri za YouTube kugira ngo YouTube izaduha amafaranga. Turaririmba dushaka kugurisha kugira ngo bazaduhe amafaranga. Turakora n'ibindi bikorwa byinshi tugamije inyungu z'umubiri. Harimo imyambaro. Muzi ko bahora batuma abantu muzana imisazu, tugura iniforume, muzana ibiki, ukumva nkaho muririmbye n'ibyo musanganywe mwambara mu buzima busanzwe mutaririmba bitababera. Ibyo nabyo bizana amakimbirane. Harimo urwango mu baririmbyi, kudahuza. Ugasanga abantu bahuriye mu murimo, mu buzima busanzwe ntibahuzaga. Mu by'ukuri ntabwo ubundi bikwiriye ko umuntu mudasanzwe muhuza mukwiriye guhurira mu murimo ngo mujye kuwukorana, ntabwo bikwiriye. Ariko abantu benshi usanga nyine bafashe umurimo w'Imana bawugira nk'uwabo bwite, ugasanga rwose abantu batumvikana bahuriye mu murimo
bamara guhurira mu murimo